Niko petit, ngo bimeze bitari. Ntaribi. Aho kuzinduka ukora akazi, usigaye uzinduka biteretse amatera. Ariko sinubona ko marakoze isuku. Isuku ya hembo n'ibizi byayo. Wowe ni amakuru afite. Urabona iyi nkweto yanjye, nzajya nyikandagiza muri ibi biziba? Boss, nta kibazo ariko. Ako sisha ngo usigaye mbona uzinduka witeretse amateremusi, ufite abashyitsi cyangwa ugiye gukoresha concert wawe? Ese boss, nta bya concert. Aka gateremusi ubona kamwe, maze kunywa n'utundi dutatu. Iki akomera n'amannyo y'inkoko. Nakuzanye umwe agakombe kamwe, none usigaye unywa uduteremusi dutatu. Ushaka umwishe ugutoki no kugira ngo imvura ntizagwe. Ese boss, imigani yose nijya utwikira? Atari we nyicira, ari nde wundi turi kumwe? Uzi ko nawe utariye nabo bandi bazana enveloppe y'imyenda bagatahana rongo ishashi. Ese boss, agapantaro kamwe ugira n'udushati tubiri two turi gutuma unserereza? Yesu! Kwa gapantaro kamwe. Umva se, nta n'impamvu yo guterana n'aya magambo. Reka mbanze nigendere, guma mu kazi ariko wisubireho, urumva? Ariko naribagirwa gatoya, urumva kadogo? Yego boss. Hari umugabo ugiye kuza hano. Murimo umwenda wa miliyoni 4. Miliyoni 4? Ngo mbona wikanga. Uwo mugabo ameze gute se, boss? Ntabwo akanganye, araramuka yinjiyemo hano iwanyu. Uwo mugabo nyine ameze gute? Uwo mugabo nta birenze, namukubise igipfusi kimwe amara muri coma ibyumweru 2. Ako gakose tubizi se, ngiye mbyuka noneho mba ako se. Uretse ko mbona ushaka kuyinkubita ushaka. Uretse banze nkwereka ariko njye mba nakoze byatari, nta makuru ufite. Nose urabona hano ari amagi ateretseho, boss? Petse aka gatayi kandi agakunze, ubwo niyinjiramo hano iwanyu. Ko boss, ubwo nyine bararaga mba natwitse, boss. Hasi uwo muntu ukomanga ninde none? Shaka icyo. Bite sha? Hasi ubwo iyo uzo wita abantu basha, ubwo wumva nta soni ufite. Mwese man, dore aka gashati man, ntabwo kagura se. Hasi aka gashati ubu nakuri rimwe kagahita gacika, ubu kari kuri kungurisha. Fata ibyawe. Reba stepa tuba turi bari. Ukazana ubwo bushati bwawe. Wowe daha nta nubwo tugura. Ariko se sha, Nta nubwo ariko tugura. ubundi ngaha nawe reba. Ase wajya wumva. Abantu baba baza batesha umutwe umuntu, ubundi nta soni baba bafite. Ariko se boss, ko mbona urwengeza bimeze bite? Ako se man, kubizi uriya mugabo se namutinya, umugabo nakubise akamara icyumweru. Nawe se byari bigenze bite? Man, nari ngiye kureba ko hano hari harimo imbeba iri gujwigira, man, ngiye kuyitangira. Okay, ntari binga no ni umuntu wari gutambuka ngo ari kugurisha imyenda da. Ca uwo nguwo mwihorera, usa imyenda afite ntuyiyobewe man, urayiyobewe. Imyenda ariko agapantaro kamwe n'ubushati bubiri ugira nibwo buri gutuma uvuga gutyo. Isoko turareba aho riri se. Ntari tuzajya ku isoko, boss. Nariri. Abantu baza bateje umutwe abantu. Gusa abantu baza bateje umutwe. Bose harimo igishyira amafaranga y'umutekano. Boss wanjye ntawe uhari. Ye. Yagiye mu gitondo, nta nubwo nzi ahantu yagiye. Umubwira yuko ni ukwishyura imisoro uyu munsi. Imisoro se ku itariki ya 7 bishyura imisoro? Kawe mwebwe mwaba mushaka amafaranga yo kurya. Nta n'umwe. Ntacyo navugana nawe, ndavugana na bosi wawe, umubwire ko umushaka. Ntari ndamubwira, ndamubwira. Umva ko yigenge miliyoni 50 zose andimo akodesha inzu yanjye atanyishyura. Ndabona banampamagaye yo ngo za kontineri zaje. Uretse ndaje nguhamagare, reka mbanze nishyuze umuntu ndimo amafaranga nze tunavugane ngusohokane. Sawa, ndaje. Ko abantu birirwa baza batereje, abo bantu birirwa baza batesha umuntu umutwe ni bande? Nk'ubu muntu urebye bahereye kuva uba usi umuntu wa gatatu wirirwa mwirirwa batesha umuntu umutwe. Yanditswe ngo ni bosi wawe iri hehe? Iri hariya inyuma y'urugi. Ariko ngo mwanza kunyishyura rero myenda nubwo nyikenyereye hano, urumva? Kandi n'ikindi wowe nino hano sinayigusigira, ibyo nabyo ubimenye. Mundi, bosi wawe ari hehe? Ari hariya. Ndamwicawe none. Warambura warambura, arambura arambura. Ibintu bimbayeho sinari narakurusha ngo ninjira hano uhite umwirukana iwanyu vuba. Ariko igihe nawe mbivuga, n'ubu muracyara, n'ubu ngubu muracyara aha ngaha. Please kanda subscribe, like, ntiwibagirwe na comment.